Shalom shalom, Yesu ashimwe, ndabaramukije mwese, igihugu cyose uherereyemo, shalom. Shalom mu bugingo bwawe, shalom mu mutima wawe, shalom mu mubiri wawe, shalom aho ngaho waraye, igihugu cyose urimo, ndakubwiye ngo hobe hobe shalom. Karibu dusenge, uri kumwe nanjye, Mame Benezeri. Urufatiro rw'Imana n'ubu ruracyariho, rwanditseho ngo Uwiteka azabe. Urufatiro rw'Imana n'ubu ruracyariho, rwanditseho ngo Uwiteka azabe. Urufatiro rw'Imana n'ubu ruracyariho, rwanditseho ngo Uwiteka azabe. Urufatiro we, urufatiro rw'Imana n'ubu ruracyariho, rwanditseho ngo Uwiteka azabe. Yo Uwiteka aratuzi we, Uwiteka azabe. Yo Uwiteka aratuzi di, Uwiteka. Yo urufatiro we, urufatiro rw'Imana n'ubu ruracyariho, rwanditseho ngo Uwiteka azabe. Haleluya, Uwiteka azabe, Uwiteka azabe, Uwiteka azabe, Uwiteka azabe. Amen. Ndagutangariza ko Uwiteka akuzi, ndagutangariza ko Uwiteka akureba, ndagutangariza ko Uwiteka akuzi. Muri kumwe aho nyine waraye, muri kumwe aho nyine wicaye, muri kumwe. Ndagutangariza ko Uwiteka akuzi kandi agufiteho imigambi myiza. Waba waryamye ukabyuka urwaye, Uwiteka arakuzi. Waba wicaye ukumva ntibiryoshye, ntimeze neza, ndagira ngo nkubwire ngo Uwiteka arakuzi, agutekerezaho buri gitondo, akagusukira ubuntu bwo kubaho. Ubyishimire, ubinezerererwe, umenye ngo Uwiteka arakuzi. Arakuzi aho ngaho wicaye, arakuzi mu byo uri gucamo, arakuzi mu kababaro kawe, arakuzi. Kandi icyiza cy'Uwiteka, arakuzi, arabizi ibyo ngibyo urimo, kandi yiteguye kugira icyo abikoraho ngo akunezeze, aguhe amahoro, agutabare. Ngiyo shalomo y'uyu munsi mu bugingo bwacu. Hanyuma rero uyu munsi kuri ya lisite y'ibyo Umwuka Wera yatubwiye, ni icya nyuma cyo gusengerwa. Ubundi tuzasubira gusenga muri gahunda isanzwe, tutabitondekanya gutya cyangwa se nk'uko twagiye dusenga, ahubwo tuzajya nyine dusenga nk'uko twasengaga mbere, iyi lisite y'ibi byifuzo twari dufite itaraza. N'ubundi mu masengesho yacu tuzajya tubwira Umwuka Wera w'Imana icyo dushaka. Imana ni Data, turayibwira, turasaba Data akareba ikidukwiriye cyatugirira umumaro. Uyu munsi rero icyo gusengera Umwuka Wera yazanye, cyangwa se Data wo mu ijuru icyo ashaka ngo dusengere, ni ugusengera abantu bafite inzingo. Bakundwa, abagome bariho hanze aha, abagome bariho, bakugiraho bakakuzinga, bakakuzingira ubuzima, ariko hari Imana izingura. Hari amaraso ya Yesu adukura iyo ngiyo batuzingiye. Bakuzingira mu giti, Imana ikuzingurayo. Bazinga inda yawe ngo ntuzabyare, ntuzagiremo amahoro, Imana irayizingura. Bazinga ibirenge byawe, bazinga ibyo bazinze byose, Imana yaje guca inzingo muri iki gitondo. Yaravuze ngo abantu mufite inzingo, Imana yaje kuzingura no guca inzingo. Hari inzingo bashyiraho bakazizirika, bigasaba ko marayika w'Imana azana inkota akazica. Hari n'inzingo bashyiraho bakazimanika, Imana irakumanurayo. Hari n'inzingo bashyiraho bakazingazinga nk'udupapuro, aho naho Imana idukurayo, aho naho Imana idukurayo, kuko iratuzi. Ku rufatiro rw'Imana turiho, rwanditseho ngo Uwiteka azabe. Uwiteka rero aratuzi. Kano karimbo numva kari gufasha mu kari kumfasha mu bugingo bwanjye. Rero icyifuzo cy'uyu munsi, ari nacyo cya nyuma mu byifuzo Umwuka Wera yari yazanye byo gusengera, cyangwa se byari bikeneye gusengerwa ngo abantu babohoke, ni inzingo. Rero menya ngo Imana yaje guca inzingo zose. I positionne rero dusenge mu izina rya Yesu Kirisito. Turagushimiye Mwami. Turagushimiye, uri mwiza. Tubanje kugushimira urukundo dukunda, tugushimiye ko uduhaye kuramuka kandi turamukanye inkuru nziza, kuko urufatiro rwawe, Mwami, rwanditseho amazina yacu. Uratuzi, urazusobanukiwe, uzi aho twaraye, uzi ubuzima turimo, uzi aho tuba. Yesu, turagushimiye ko utuzi, utuzi amazina yacu, uzi iyo twavutse, uzi ibihugu tubamo, uratuzi aho dutuye, aho hose uratuzi. Mwami, shimwa, habwa icyubahiro, izina ryawe ni ryiza. Haleluya, haleluya, shimwa. Turagushimiye impano y'ubuzima, turagushimiye kongera kubaho, turagushimiye kubyuka kandi tugasenga, tukaba imbere yawe. Himbazwa, haleluya, haleluya. Wakoze kutwemerera kuvugira mu isi y'ababaho. Amen, amen. Icyanditswe turi busengeremo uyu munsi ni Yesaya 45, turava ku murongo wa mbere tugere ku wa munani. Yesaya 45, turava ku murongo wa mbere tugere ku wa munani. Haravuga ngo: "Ibya Kuro n'Abisiraheli uko bizagaruka. Ibi ni byo Uwiteka abwira Kuro, uwo yimikishije amavuta, ati niwe mfashe ukuboko kw'iburyo nkamuneshereza amahanga ari imbere ye, kandi nzakenyuruza abami kugira ngo mukingurire inzugi, kandi n'amarembo ntazugarirwa. Nzakujya imbere ahataringaniye mparinganize, nzamenagura inzugi z'imiringa n'ibihindizo by'ibyuma nzabicamo kabiri. Nzaguha ubutunzi buri mu mwijima n'ibintu bihishwe ahantu hiherereye, kugira ngo umenye ko ari njye Uwiteka uguhamagara mu izina ryawe, ari njye Mana ya Isiraheli. Kubw'umugaragu wanjye Yakobo, Isiraheli natoranije, nguhamagaye mu izina ryawe, nguhimbye izina nubwo utigeze kumenya. Ni njyewe Uwiteka, nta wundi, nta yindi mana ibaho itari njye. Nzagukenyeza nubwo utigeze kumenya, kugira ngo uhereye iburasirazuba ukagera iburengerazuba bamenye yuko ari nta yindi iriho itari njyewe. Ni njyewe Uwiteka, nta wundi ubaho. Ni njye urema umucyo n'umwijima, nkazana amahoro n'amakuba. Njyewe Uwiteka, ni njye ukora ibyo byose. Wa juru we, tonyanza, ikirere gisandare, gukiranuka kuva mu ijuru, gukiranuka kuva mu ijuru. Isi nikinguke, habonemo agakiza, babonemo, pardon, babonemo agakiza, imeremo no gukiranuka. Njyewe Uwiteka, ni njye wabiremye." Amen. Reka dusenge. Izi nzingo ubwire Uwiteka zimenagure, we umenagura inzugi, we unesha ibyari biduhagurukiye mu izina rya Yesu. Amaboko yatuzinze amenagurika, ibicaniro batuzingiyeho bimenagurike, inzugi batuzingishije bagafunga ibyacu zimenagurike, amarembo batuzingiyeho bakazinga ibyacu bimenagurike. Inzingo izo arizo zose mu bwoko bwazo zose, yaba ari iz'imanikano, yaba ari izo ku muriro, yaba ari izo mu kirere, yaba ari izo mu biti, yaba ari izo ku nsenge, buri gicaniro cyose bagikoreyeho mu izina rya Yesu, yaba ari izo ku mashyiga, zimenagurike. Hari igihe bazinga umuntu ngo ntazashake, ngo ntazabyare, ngo ntazagere kure, ngo ntazagere gute, bakibagirwa ko hari Imana imenagura ibyo bihindizo. Hareruya! Imenagura izo nzingo zose, ubwo bupapuro, ibintu byose bakoresheje bikamenagurika, ibihindizo ikabicamo kabiri, ibyo bafunze ikabifungura. Kirisito twamenye ashimwe. Yesu, ndagukunda, shimwe. Akatujya imbere hahandi bari bavuze ngo tubigwemo, Kirisito akatujya imbere, akabanza akaringaniza tugatambuka, akatuzingura, akamenagura ibyo byugi by'imiringa n'ibyo bihindizo, ibyo bakoresheje byose batugirira nabi ngo batuzinge, byose akabicamo kabiri. Ni ukuvuga iki? Abikuraho tugatabarwa, akaduha ahubwo rero sasa akaduha umugisha. Ngo nzaguha ubutunzi buri mu mwijima buhishwe, ni ukuvuga ngo akaduha bo ibyo batatekerezaga, ibyo batazi. Imana itujyana aho batazi, Imana idufiteho umugambi batazi, Imana itugeza aho batazi. Niba kandi nawe uri nyirabayazana, ukizinga, waravuze amagambo y'intirumbutsi, uyihane. Hari abantu bahurutura amagambo bakavuga, bagapfa kuvuga, ugasanga ni wowe wiboshye, ni wowe wifunze, ugasanga upfuye kuvuga amagambo, ayo magambo akaba ariyo akuzingira aho ngaho, ayo magambo akaba ari wowe wiboshye. Kamvuge mu yandi magambo, akaba ari wowe wiboshye. Ubwo rero Imana, wihane, usaba Imana imbabazi, nawe ubwira Imana ngo: "Mana, amagambo yose nibohesheje cyangwa se nizingishije, amaraso ya Yesu ayakureho." Inshuro nyinshi usanga abantu bapfa. Nabyo y'inturumbutsi. Ubwo ni ukuvuga ngo bayita amagambo y'inturumbutsi, niko Bibiliya ivuga. Uko nguko kwihutira gupfa kuvuga, Imana yo mu ijuru ibabarira umuntu ibyo byose byaba byaratwizingiyeho. Ariko kandi inshuro nyinshi abagome nibo baboha abandi. Ubwo rero Imana yaje kutuburanira no kutubohora no kutugirira neza, ikadutsindira, ikaduhereza umugisha, ngo: "Ni njyewe Uwiteka, nta yindi Mana ibaho kuri gatanu itari njye." Ni Imana nzagukenyeza no gutigeze kumenya, bivuga ngo nzaguha umugisha. Imana iduha umugisha, Imana idukenyeza icyubahiro, Imana idukenyeza amashimwe, idukenyeza impundu, idukenyeza ibirori, idukenyeze kongera kubona ineza y'Imana, idukenyeze umunezero. Haleluya! Ibyari ibigunira twari dukenyeye, ibyari uburushyi kubera kuzingwa, ibyari ukunanizwa, ibyari gushyirwaho imipaka n'ibindi byari bituriho, biveho mu izina rya Yesu Kirisito. Ngo niwe urema umucyo n'umwijima, bivuga ngo Uwiteka niwe ubikora, ntawe umuri hejuru. Haleluya! Bagasoza bavuga ngo: "Wa juru we, turasaba umugisha," ngo: "Wa juru we, tonyanze ikirere." Turabwira Imana ngo: "Mana, turekurire umugisha, turekurire ibyacu byo bazinze, bifungure." Uwiteka, nyuma yo kumenagura ibihindizo by'ibyuma n'iki, ibyari bifunze naho n'ibyo badufungiye byose bikurweho ibibi, hanyuma ibyacu bisohoke, bivemo, tubihabwe, tubibone, tubibemo, tubirye, tubyumve, tuhagere aho tugomba kugera mu izina rya Yesu Kirisito. Ngo isi nikinguke habonekemo agakiza. Ni ukuvuga ngo wasiwe ibyacu bikurimo nibikinguke, nukinguke tubonemo ibyacu, tubonemo agakiza, ibyo kudukiza, ibyo aho twari dupfiriye. Uwiteka, imigisha yacu tuyihabwe mu izina rya Yesu. Ngirememo gukiranuka kandi tugende dukiranuka, duhesha Imana icyubahiro. Ntuzibagirwe gushima Imana ko ikuzinguye ukajya kubaka urugo. Ntuzibagirwe gushima Imana ko ikuzinguye ukabona akazi, ukabona ibyawe byari byarazinzwe. Hari ababizi n'ababa batabizi. Ujye wibuka kubaza Imana ngo: "Mana, ni iki kimboshye?" kugira ngo ubone uko wisengera. Ubwo rero Yesu aduhana umugisha. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya! Yesu, ndagushimiye. Duhagaze imbere yawe, Mwami, iki gitondo turasenze ngo tuzingure umuntu wese uzinze, yaba abizi, atabizi. Zingura kuko waje kuzingura. Zingura amaboko, zingura umutwe, zingura igihimba, zingura amaguru, zingura mu mwuka, zingura ururimi, zingura ijwi, zingura umunwa, zingura amaso, zingura imyumvire, zingura ubwonko, zingura, Mwami, imitekerereze, zingura ibyicaro byacu, zingura, Mwami, intambwe zacu, zingura. Turizinguje mu maraso ya Yesu. Amaraso yawe, Yesu, nazingure ibihindizo by'ibyuma. Ni wowe fata, dufata ukuboko, Mwami, nubicemo kabiri. Dufata ukuboko tujyane, uduhuze n'ibyacu. Dufata ukuboko tugeze mu masezerano yacu. Dufata ukuboko udukingurire inzugi. Dufata ukuboko udukenyeze, udukenyuruze ibigunira, udukenyuruze agahinda, udukenyuruze ibyago, udukenyuruze amakuba, udukenyuruze aho twari tuzingiye mu izina rya Yesu. Ibyo bari batuzingiyemo, aho bazingiye mu migozi, mu myeko, bazingureyo. Aho bazingiye mu butaka, ubazingureyo. Aho bazingiye mu kirere, ubazingureyo. Aho bazinze mu buryo bw'ubundi, mu mafoto n'ibindi, ubazingureyo, Mwami. Ibyari bizinze, amazina yacu aho yari azingiye nazinguke iki gitondo, uyu munsi, Mwami. Buri nzingo nizimenagurike, inzingo nizimenagurike, inzingo zari ziri ku maboko yacu zimenagurike, inzingo zari ziri ku nda, ku bantu bafite inda, bazinzwe inda, abazinzwe amaboko, ibirenge, zingura, Mwami Yesu Kirisito. Jya imbere yacu zingure. Haleluya! Shimwa, shimwa! Menagura buri cyugi cyose cy'umuringa cyari gifunze ibyacu. Menagura ngereza ibyacu byari bifungiye, nibivemo. Ibihindizo by'ibyuma nibicikemo kabiri nonaha, nibicagagurike dutambuke. Ibyari bizinze, amategeko yatuzingaga, amategeko yatubohaga, mu izina rya Yesu ayo nashwanyagurika. Ibyo byandiko ndabisibye mu maraso ya Yesu, mu izina rya Yesu. Yesu, Yesu, twakiriye ubutunzi. Hari ibyiza waturemeye, hari ibyiza watugereye tukivuka, hari ibyo watwanditseho. Haleluya! Hari imigabane yacu, hari amasezerano yacu, hari ibyo ufite mu biganza byawe byo kuduha. Haleluya, haleluya, haleluya! Ibyari byarafashwe n'ubwami bw'Ubuperesi birekurwe mu izina rya Yesu, tubibone. Twakiriye ubutunzi bwacu aho buri hose, Mwami. Twakiriye amahirwe yacu, twakiriye kugenda twemye tutazinze, twakiriye kugera mu byacu, twakiriye ibyasezeranijwe. Haleluya, haleluya! Haleluya, haleluya. Mana yadutoranije, watumenye kera. Haleluya, ngo kubw'umugaragu wanjye Yakobo natoranije. Yesu, Yesu, kubwa buri wese, Mwami, uvuga amazina yawe. Yesu, Yesu, kubw'amazina yacu, Mwami, njye Mambenezeri, Mwami, wewe wantoranije, Mana, wewe waduhamagaye mu mazina yacu. Haleluya, uduhimbye izina, uduhe izina rishya, tuvaneho izina ribi. Izina ribi waduhaye, izina ribi ryari rituriho, nirisibike mu maraso ya Yesu. Uwiteka, nawe nta wundi, nta yindi Mana ibaho itari wowe. Haleluya, haleluya. Ngo nzagukenyuza n'ugutigeze dukenyuruza ibibi, dukenyuruza ibyago n'amakuba, dukenyuruza ibigunira, iby'agahinda n'umubabaro, iby'uburushyi n'umuruho, bidukenyuruze, ibitagira gahunda ubidukenyuruze, utwambike kurabagirana. Haleluya, haleluya. Bimenyekane ngo kugira ngo uhereye none iburasirazuba kugera iburengerazuba bimenyekane, Mwami, bimenyekane Uwiteka gukiza, bimenyekane kuri Imana ikomeye ishoboye, bimenyekane kuri Imana itanga amahoro, bimenyekane kuri Imana itanga ubuzima, bimenyekane kuri Imana ihindura amateka, bimenyekane kuri Imana izingura abari bazinzwe, bimenyekane kuri Imana ishyiraho bitariho bikabaho, bimenyekane kuri Imana itanga umugisha, bimenyekane kuri Imana itungisha umuntu. Haleluya, bimenyekane kuri Imana itanga amahoro, ugakuraho amakuba. Haleluya. Yesu, twatuye umugisha, waje tonyanze umugisha. Ikirere cyacu nigikinguke, nigisandaremo amahoro, nigisandaremo ibyishimo, nigisandare kugera ku byasezeranijwe, nigisandare mu ihirwe. Haleluya, haleluya. Twatuye umugisha kugera ku byacu, twatuye indishyi z'akababaro abadindijwe, abasiragijwe, bigatuma batagera ahabo ku gihe. Ubahereze indishyi z'akababaro, ubahereze indishyi z'agasiragiro, ubahereze, Mwami Yesu Kirisito, ibyo bagusabye, ubashumbushe mu izina rya Yesu. Bimenyekane mu isi. Uwiteka, ni wowe Mana, ni wowe urema, ni wowe ushyiraho, ni wowe ukiza, ni wowe ugira neza, ni wowe Mana. Urakoze, Mwami. Ndagushimiye kubwa gahunda nziza udufitiye, ndagushimiye kubwo kutuzingura, ndagushimiye kubwo kuduha andi mahirwe, ndagushimiye kubwo kuduhereza ku kubohoka, ndagushimiye kuri iyi gahunda y'ibyifuzo Umwuka Wera yari yazanye. Mwuka Wera, ndagushimiye. Twabaye imbere yawe, turasenga buri gitondo, buri gahunda yose, ibyo twasengeye wagiye wumva gusenga. Ndagushyira hejuru, ni wowe Mana. Warakoze kudutekerezaho, warakoze kwibuka abantu bawe, warakoze kurengera abana bawe, warakoze kuduha akanya keza ko kumenya icyo dusengera. Ijambo ryaravuga ngo dusengeshe Umwuka iteka. Mwuka Wera, n'ubundi turi hano, ugumye utuyobore. Ntitukiri abacu ngo twigenge. Utuyobore muri gahunda yo gusenga mu gitondo, utuyobore mu cyumba cy'amasengesho, utuyobore mu buzima bwacu, utuyobore, umucyo wawe uturasire. Urakoze, Mwami. Mwuka Wera, uganze, uganze mu bugingo bwacu. Turakwemereye, uganze uyu munsi, uganze. Haleluya, haleluya. Ibyacu tugenda tubona bibohoka ku bw'icyubahiro cyawe, Mwami. Urakoze, Yesu. Twakire guhirwa, twakire kugirirwa neza nawe none n'iteka ryose. Amen, amen. Shalom, icyumweru cyiza.